uretse ko pozisiyo mu Rwanda koko suhagarariye abagore numva ko imbaraga bashyira mu korohereza abanyamahanga arizo bagombye gushyira mu korohereza abenegihugu b'abanyarwanda ngo bakore mu bwisanzure mwizere ko kandidatire yanjye bazayemera Mwirondoro
icyemezo cy'amavuko inyandiko y'umukandida yemeza ko nta bundi bwenegihugu afite cyangwa igaragaza ko yaretse ubundi bwenegihugu yari afite nabasobanurira iyi ni inyandiko inyandiko y'umukandida yemeza ko nta bundi bwenegihugu afite cyangwa igaragaza ko yaretse ubundi bwenegihugu yari afite ntabwo bajya bamusobanurira neza naje komisiyo ibyo bizabitugezaho icyemezo kigaragaza ko umuntu yakatiwe cyangwa atakatiwe n'inkiko kitarengeje amezi atandatu ikimenyetso kimuranga gishyirwa ku rupapuro rw'itora ilisiti y'abantu nibura 600 bashyigikiye kandidatire icyemezo cy'uko yagaragaje umutungo we igihe umukandida ari mu bagomba kumenyekanisha inyandiko y'ukuri icyemezo cyerekana ko umukandida yaretse ubundi bwenegihugu icyemezo cya muganga gitanzwe n'umuganga wemewe ibyo bafite nonaha nta kibazo cyari igihe kigenwa n'amategeko icyemezo cy'ubwenegihugu nyarwanda bw'inkomoko murakoze nagira ngo menyeshe uwifuza w'umukandida ku mwanya wa perezida madamu Shimwa Diane igikorwa gikurikiyeho ubu ngubu nk'uko mubibona ni ukubara imikono y'abandi nibura 600 nk'uko amategeko abisaba ariko ntabwo dukora isesengura ryabyo hanyuma ibindi bikazatorwa muri cya gihe cyo gusuzuma byose